byombi biraho ngaho kabya yumugaya ndetse ko bite byangu uvuye hehe uciye hehe se ntabwo uri umujura se uri iki se uri iki nyine mvuge cyase uri gushaka iki se ntabwo hari Mariya musi gushakira nyine Mariya gushaka muri hari amakuru nshaka kumubwira no kumusaba nyine wowe urinde nyine gushaka Mariya ndabibona dushakaho amakuru ko ngiye Mariya mu munsi ndi gushaka Mariya amakuru nyine ushaka nayi ndi gushaka Mariya muri gushaka ndi mu kirego cyo kwiga ku murisha Vanessa none ngiye Mariya ubu nibwo byumvise tuzi Vanessa ndagira ngo mbwire nje kwiga ku kirego cya Vanessa ndi kwiga ku bantu Vanessa wanjye nyine wanjye ndashaka amakuru yose kugira ngo umenyere buri wese amakuru yose hari amakuru namwe uzi kuri Vanessa base yuko byaramugendekeye amakuru yose ni menshi urumva ibyo nzi ni byinshi ariko sinabikubwira urumva nubwo mba ndi gutekereza n'ibyo mba ndi gutekereza byose biri hariya urumva baba gushaka amakuru umva none mbanze Mariya Karame ndi hano Mariya Karame Mariya Karame sibiti ndaru hano bindese umuntu wari uranga se umbonye nakumva nanga n'umuntu nta muntu wari uhari cenga yavugisha mbambuka njye ubwanye ni ijwi ry'umuntu w'umugabo yabura amazi umugabo nyine babaga guhora mu matwi bagora mu kuba kubona se Mariya uzanyuba hajya ariko nuba hamwe iki wewe muhamwe ninde mwamuri kuri inde ariko twari turi kumwe ninde muntu boye kunda abagabo nk'urukiko wagira ngo barabuka I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off. Ariko wesha rwose mwarampemukiye mwanzani umurambo iyi ni imyaka 5 aryamye iwanjye mvuza ntakaza amafaranga. Ubu urabona amafaranga natakaje ko muzayagarura. Oya ibi muraba escroc ntabwo nshobora kubyemera jewe. Non, vous êtes des bandits. Non, je ne peux pas accepter ça. Non, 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 non. Oya, ndakubwira ko amaze imyaka 5 aryamye iwanjye. Muvuza, mu ikintu cyose. Ubu sazira mpyiko nzazikuramo ahubwo zitanaraboze. Nabyararangiye nta kindi nakora. Non, vous êtes des escrocs. Je ne peux pas accepter ça. Non, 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 je ne peux pas, je ne peux pas. Muzansubiza amafaranga yanjye niba ari. Abajura gusa. Murabajura ntabwo nshobora kubyemera. Umuntu iyi ni imyaka 5. Ça fait déjà 5 ans. Il est chez moi, il dort. Il ne mange, il n'a même pas mangé. Ça fait déjà 5 ans. Mbabwizi ntabwo mumva ururimi mvuga. Non, vous êtes des escrocs. Des imbéciles.
yewe mwa urarebye yewe urarebye witwa nde sheri urarebye urarebye mama umukobwa wanjye urarebye mama ushimwe ngo cyubahiro urarebye mama we mama we baba babazi we ako se yabaye yo mwana raruye unajua Kinyarwanda? Yo, tiko na English. Unajua Kiswahili? Yaani wewe unaongea lugha gani? Hawi Kinyarwanda. Hawi. Anayo lugha gani? Ako se kamubaza. Mva mubaza sisi. Ubundi umugabo wawe yakubwiye ko uyu mukobwa yamukuye. Yamutoraguye mu kiye gihugu. Rero yari yambwiye ngo hajya wari uvuye nawe ntabyo uzi. hajya yakukuye wari uri hehe wari ku muhanda hagana akusura abana wari kumva wowe ahubwo reka mpamagare wa muganga wajya kumuvura tiko na English aza muvura koma cyamwihorere reka mpamagare harya yitwa Dr. Nde koma tapere kuri bebe mukobwa wanjye mpamagare twumve mama ariko ntabwo murangiza gupakira ibyo bintu oya ahubwo ngwino urebe murashaka kongera kurara ahangaha ntabwo ngenda arangaha umva wa mushyitsi yakangutse uziko yakangutse yakangutse ngiye guhamagara dogiteri wiwe azarebe maze yakangutse ngiye guhamagara dogiteri we duhamagare wa muganga uzi Icyongereza ngiye guhamagara wa muganga do nimusohoke mu gihanze nimusohoke hari icyo yababwiye hari icyo yababwiye nta na kimwe nta n'akantu na gato yababwiye musohoke twayobora ururimi avuga musohoke mvugane nawe mbere simamagara wa muganga twayobora ururimi arimo kuvuga nimusohoke musohoke mu gihanze musohoke mu gihanze sohoke mu gihanze mvugane nawe mbere ko bavuga ntazi n'ijana ntabwo ako sanguka tugende nawe mufashe sisi nawe uramuhamagara no kumuhamagara dogiteri ndakubwira uza kumuhamagara nitumara kuvuga yewe mukobwa kutavuga ubona ntabwo mukubita ari kuvuga ufite ubwoba n'ukuri ufite ubwoba bw'iki yewe humura ntacyo gutwara humura witwa nde witwa nde iwanyu neza iwanyu ni ndakubaza mbwira iwanyu ni uzi kuvuga ntabwo mvuga Ikinyarwanda
uvuge mu giswahili uvuge mu cyongereza cyangwa igifaransa comment tu t'appelles jina yako ni nani ngaho basi mbwira witonze mbwira nta kibazo ntabwo nongera kukubwira nabi ngaho mbwira witwa nde ihangane umbwire nta kintu ngutwara singukubita ntacyo ngutwara ni ukuri uvuga uruhe rurimi si ibibazo na gusa ndakora ikiraro kanigendere sinahama muri kugeza ryari ariko se nk'ubu koko ni iki nacumuye ku Mana umuntu aravuga akavukira kuri ubu buzima bwe bwose koko hasi noneho ndamenya ari hehe gusa ntabwo aba bantu ngomba kugira ikintu mbabwira ngomba kwigira injiji nkigira nk'umuntu udafite icyazi kuko sinzi ibijya mbere hano ngomba kubanza nkamenya uburyo kindi hano nta kintu ngomba kubatangariza Kiri ni wowe urabona n'undi dusa tugura kuvugana shambwira ibyo mbwira nisubirire mu kazi Kiri ni ukuri nshaka tuganira nyine ntabwo tumaze iminsi tumeranye neza nyine ndi kubona bitari bikwiye nk'umuntu twakoresheje uzi ko kuva kera twajyaga nyine twuzuzanya tukagirana inama none ni ukuri nsigaye mbona bitameze neza pe nshaka ko twiyunga basi umbwira ikintu cyose nakora ndagikora ariko ni ukuri twongere dusubire nk'uko twari tumeranye kera sibyo umbwire amafaranga yose naguha ndayaguha ariko twongere tube inshuti kandi nyine umbabarire kuri buri kimwe nyine umbabarira n'ejo bundi naragusohoye nyine ariko naramukanye umutima mubi ni ukuri mbabarira pe mbabarira twiyunge kimwe nicyo naguhamagariye rwose ngewe nagumye kwicara numva umutima wanjye ukuncira urubanza ndavuga ati reka nguhamagare twiyunge pe ni ukuri papa wanjye se yagufunguje hari umutima mubi wasaje kwitapagura si ubu ndipatagura urumva wasoje byose umutima wawe ngubu urumva ukeye urumva umeze neza ubu ndi umwana mwiza rwose ngewe rizandara ubu ufite agatima keza nshaka ko tujya no gusangira nituva mu kazi Miss Lisandra katuganira mugani nk'uko twahoze mwumva se uninde muntu ko njya numva ngo abagore bajya kugisha inama akanya noneho bwageze kwede mutangira no kugisha abagore inama mutangira kumvisha uburyo cyugomba gusaba imbabazi kugira ngo tubashe guhadinga ibibi byawe none se si by'ubundi nyine urumva waho uri umuntu mubi erega nubwo nari ndi umuntu mubi nuko uretse shimye ko njyewe nakubabarira nimara kukubabarira se inzirakarengane Vanessa iri bwongere igaruke mva kandi ugaruye Vanessa uzuvanisa ntamugarura ntabwo wamwishe se Vanessa ntabwo ari njyewe kirirega nubwo ubona wagira ngo sawa reka none nkwereke reka tujye inama noneho habagize imbuto ariko ushakamo imbabazi sindi umuntu mwiza kuva na kera urabanza unyemerere iki ushaka imbabazi nyine nshaka ko twongera niba ushaka ko twemera tukiyunga nk'uko byahoze urabanza umbwira umuntu wishe Vanessa kandi ni wowe umva ibanga ndaribika neza no mu nda ngende ngo pi ntabwo ndi urabizi sibyo ntungore kuko Lisandra nawe ubwo umutima wawe ukuri
Kirino nta kintu ariko ubundi reka nkubaze sibyo mesaje nabyo kinkorere bya mesaje nkwibarije nk'akabazo kamwe k'ingenzi ubundi buriya ujya kubitekereza ugapanga uriya mupango wamara no kuwupanga ugapanga no kuba ari njyewe wajyana akaba ari njyewe ujya kuba hariya hanze Kirirega ntabwo ari urwango ndahagukumbuje ni heza ndahagukumbuje noneho nawe uri kuzaza umbwira n'uvayo nzajya hose nakoze iki yewe umuntu ari nkwamagaye ngo twumvikane nk'abantu dukorana sawa dore nk'ubu papa uyu munsi nje nta mutima mubi ufite pe maze iminsi mu masengesho ndimo ndiga uburyo ki nakwiga kuri kino kintu nanjye ngahorera mushiti wacu sinzi uwakoze biriya ariko wabikoze ndamya neza ntashidikanya yuko mwiyerekwa amazemo iminsi anyicaye iruhande ariko nta kundi n'ubundi umuntu usenga iyo dayimoni mwicaye iruhande abyiyumvamo sekere kuri kunshinza ibintu ubundi ngewe yageze ko dayimoni ko mvuga ko dayimoni ndi none tubundi ko twari byabereye muri iyi nzu ninjye nawe twari gukurikirana uriya mugore nagije ndagenda nje nsanga nawe none unshinze kandi wowe wari uhari none se niba na papa yaraje akagufunguza kandi nanone ufite ikihe kibazo waretse ibintu tukabyihorera tukibera inshuti nk'ibisanzwe nakubwiye kutazongera kambaye n'iteresa natarizo kunukanye bavuga ngo nakabye I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. ndakurebye mbona ameze nkaho nkuzi ako ndi kubona nanjye isura atari nibyo cyangwa mbere mubonye ariko se ndakubonye si wowe wigeze kurwara ukajya kurwarira kwa Rizandra ni wowe yiwi usiko nanjye mwibutse sari muganga niko bite se uvuye hari utuntu mvuye kugurira Rizandra n'urwo rubage mbona mureshya mbese uguriyemo ibiki cyatse kuvuga ko ndi mugufi ahubwo ruri kunanira oya yitereka aho ngaho nanjye hari anabona kuri kumbanga niba ari ukubera uri kagufi oya njye nawe ndi mugufi reka nawe amakuru se sha ni meza warakize ndakubona umeze neza yiwe harya mperuka ndwaye cyagiye mumvura ugiye gupfa ahubwo sinzi n'ibyo wari warwaye nagize ngo ni abadayimoni aya narakize meze neza hano uri mujya hano sha nyine nanjye nari ndi muri quartier gutya ndi gutembera okay ndabibona ariko sinzi niba wabinyemerera tukazaganiraho kuko hari utuntu ushaka ko tuzaganira niba nta kintu bigutwaye njyewe nawe tuganira kuki ntabwo ari ngombwa ngo kuki ubu nonaha kuko nihutaga ngiye guhita njya kwa muganga n'ubundi hari abarwayi bariyo ushaka kujya kwitaho sinzi niba wenda wanyemera ukampa nimero zawe nkazakubwiraho wenda niba nta kibazo nimero nta kibazo ndayiguha cyangwa ntabwo waza kwisaba Rizandra si yayiguha forget about Rizandra none se ni gute unyohereza ku wundi kandi nawe uhari okay nari kanyigura akora no kwimwaka si inshuti yawe ubundi ya Rizandra ni inshuti yanjye yego ariko none ntabwo ari ngombwa ngo mwake nimero kandi nahuye na nyir'ubwite okay niyo harya bakwita Rinda wibagirwa vuba uyu umuntu wavuye ejo bundi tuba twahuye n'amazina menshi agiye atandukanye ariko Rinda urakoze okay urakoze tuzongere duhure sibyo sawa usuhuze Rizandra none ntabwo mukorana ntabwo wamwisura uyerega ntabwo duherukana nubwo dukorana maze iminsi ndi muri konje niyo mpamvu okay bye
sa bite byawe uramamagaye ako sikubuza nkaho wahahamutse bite nari ngiye gutegura ameza si ubundi witwa nde si wowe mbaza witwa nde They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh, tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place. They call me a god.